Isomo ry'ubuzima. Ubwo nari nkiri muto nifuzaga guhindura isi. Naje gusanga bigoye cyane guhindura isi, maze mfata icyemezo cyo guhindura igihugu cyanjye. Maze kubona ko ndashobora guhindura igihugu, natangiye kwibanda ku guhindura umujyi wacu. Sinabashije guhindura umujyi, maze gusaza ngerageza guhindura umuryango wanjye. Ubu rero nk'umusaza maze kumenya ko ikintu kimwe rukumbi nshobora guhindura ari njye ubwanjye, maze kandi menya ko iyo nihindura kera kose byari gutanga umusaruro ku muryango wanjye. Njye n'umuryango wanjye twari gutanga umusaruro ku mujyi wacu, uwo musaruro ugahindura igihugu, uko niko nari guhindura isi. Isomo ry'ubuzima. Niba ushaka impinduka mu buzima bwawe, ikintu cya mbere usabwa ni uguhinduka. Biragoye ko wabona ibyiza utaraba mwiza. Igihe uzaba wamaze kuba mwiza, bizakorohera guhindura abari hafi yawe, ndetse ushobora no kugera ku rwego rwo guhindura isi biturutse ku guhinduka wowe ubwawe. Mwakoze cyane kudukurikira. Njye ndi Jean-Claude Mbarushimana. Iyi ni Imbaduko TV.